box to box ni bisanzwe tuba turi kwa gatano special box to box kwa gatano rero tuba tugomba kuganira ku makuru abahari cyangwa se tuganira ku ngingo runaka uyu munsi rero turaza kwibanda ku ngingo runaka turaza kuganira ku mpamvu ki abatoza b'abanyarwanda banakomeye bafite licence A ya CAF badakunze kwizerwa mu makipe akomeye hano mu Rwanda tuze kureba ese intambara iri hagati y'abafana n'abayobozi ba fan club kujyanye n'umunyezamu warabarushije abandi muri champion aho yarangiriye mu 2023 hari n'abakinnyi mu 2024 turaza no kugenda tureba ku zindi ngingo runaka abantu bari kugenda baganira hirya no hino natwe tugire ibitekerezo tubaho nk'uko tubyumva muri box to box nta mutumirwa tuba dufite ahubwo kwa gatano tuba tugomba kuganira ku makuru aba hari kugira ngo natwe nka half time tugire umusanzu dutanga ku bitekerezo tuba dufite box box nagomba ndi ngenyine mba ndi kumwe na mugenzi wanje Eric Eric makuru bimeze bite amakuru ni meza cyane yani ndabona mwe mwe radukurikana urabona ko twicaye ahantu noneho kabisa ahantu moto nta bintu by'urusaku ubundi twasanzwe dukorera ahantu ku mastade kugira ngo turebe no ku mastade se bimeze bite uyu munsi rero none twagiye ahantu hari VIP yari banze ntari ndi kuri hotel ni hotel nziza kandi hotel y'icyitegererezo yereye mu Kiyovu mu mujyi rwagati ni hagati ndani mu mutima w'Ikiyovu ubwo rero ushobora kugira umumotari hano mu mujyi wa Kigali umwe ati ngeza kuri Shiba Hotel mu Kiyovu arahita kugeza rwose nta kibazo na kimwe kiba gihari serivisi n'ubundi ni za hotel babarazizi guhera kurya kuryama n'iki byose urumva ngo hotel nyine ubu umeze nk'uri mu rugo inyuma yacu urabona ko ikijyanye na piscine kiba kivuze ubuhuha ushobora kuba ntabwo byemewe koga bazemera ko abantu binjira niba mara gufungura bya piscine nibaza ko wenda hari imikino yafunguwe imwe n'imwe n'ejo bundi hari indi bongeyemo ubu koga sinzi ntabwo barawugeraho ntabwo barawugeraho kuko urumva ngo nagiyemo namara n'amatemba avuze buraho nayo ngo ni ikibazo cyane nako kanya bivuga ko rero mu gihe bafunguye swimming tuzaza hano twirukanka tuvuge tuti tuzayikorera mu niba fungura swimming cyangwa umukino wo koga bakavuga ngo nawe urakomore ujye ubibasha se ubundi koga njye ni mubi uzabaza abantu twakuranye bita ikiyaga bita saki n'ukize bajye bakiririmba na mamasamba ni iki kiriya kiyaga nagiye mbigerageza muri yanza ariko narazamuye amaboko nabonye ari hatari uzi ko kiriya kiyaga cya saki kifiteho gihurira n'uruzi rwa Nili za sake za Rweru Rweru buriya nayo ikorana n'Akagera kuko buriya Akagera gaca muri Rweru hariya rero ari amazi uzi ko no mu Kagera noze muri byose nyine ni ibidufasha byose ni ugukora siporo ayo ni kuri Shiba Hotel wifuza serivisi nziza ijyanye no kuba waza mu Rwanda kuruhukira hari n'umuntu uba no mu Rwanda wenda atuye nk'inyamirambo akavuga ati ngiye ndashaka no mu Rwanda tugatemera tukajya ahindura miriye ahindura abantu hari environment iri hejuru kuri Shiba Hotel baguha serivisi amakipe ari gusinya amasezerano n'abakinnyi bagasinyira ahantu hadasobanutse hano kuri Shiba hari intebe hari ameza hari amahumbezi meza ejo nabonye ahantu Songa izayitubwira n'abantu yasinye amasezerano muri Etincelles barabibonye kuri half time yasinye kuri piscine yari ibintu byiza bituma abantu babona amafoto meza babona ko uri professional mu bintu ukora uri umunyamwuga ufite ibyangombwa cyane rero uzabikenera yahamagara Sadamu cyangwa ukajya kuri website ya half time hariho nimero yacu katuga ati mundangire neza hari ahantu kurangira muri rusange kugira ngo ubashe kubona serivisi nziza kwanze kuri topic wateguye uyu munsi hari ingingo nateguye maze iminsi ndeba uburyo mu Rwanda abasiporutifu bagiye bafatwa cyane cyane ndebye abanyarwanda kuko nushaka kuzajya mu Bwongereza uzasanga umwongereza w'umusiporutifu adafatwa kimwe n'umunyafurika cyangwa se n'umunyagana n'umunyamahanga nta wakubuza gukina ariko uburyo abafatwa n'uburyo n'undi abafatwa biba bitandukanye n'umwongereza uvuye hanze y'igihugu yo hanze ya kiriya gihugu cyawe akagera ahandi baba bamuhamagara bati ahubwo bite byawe kuzagaruka uburyo bamufata uburyo bamufata batandukanye uburyo bari hanze nayo none naje kureba Eric nsanga ku gice kiri tekinike cy'abatoza b'abanyarwanda uburyo bafatwa n'amakipe nakwita ko akomeye cyangwa se aya makipe yabaha akazi nsanga uko bafatwa siko bafata wa munyamahanga batanazi badafitiye na CV wenda ndaza kuguha ingero reka sinjye kure reka mpere kuri Rayon Sport n'andi makipe nka za Police za APR ayo makipe atatu wenda dufatire kuri ayo APR yabayemo ba Jimmy Mulisa bagitoza nibo abanyarwanda bihirukamo ba Mashami Vincent ba Rwasamanzi Yves
ndumva nta wundi wigeze ugarukamo gutya. Kugeza izi saha nawe yaje mu gutyo. Ni kuvuga mu myaka wenda inishize duhere 2016. Ariko ubu ngubu usanga nta n'umutoza wemerewe no kuba assistant. Ubona nyine bimeze nk'ibifunze ukuntu bibrotse ukuntu ku buryo umutoza w'umunyarwanda atabona n'ahantu amenera. Ngawe wenda na assistant cyangwa se abe na physical coach. Ukajya muri Rayon Sport. Ejo bundi Martinez yaragiye. Wenda ndaza kuguha umwanya nawe uraba wabibonye neza nubanda ashaka kugira nkwereke uburyo nagiye mbikoraho sondage nkareba. Muri Rayon. Ejo bundi Martinez aragiye ba Robertinho baragiye ba Minetti baragenda nabayihaye igikombe ba Rick Mayer baragiye ba abatoza benshi baragiye noneho mu myaka nk'ibiri ishize ubona ko bafite tendance yo kuba bazana nk'umuntu muri East Africa ukabona Masoud Djuma araje akojejeho aragiye araje arungirije aragiye ukabona wenda bazanye Gatera Musa kubisemo ibyumweru bitatu aragiye byakomera bagahita bahamagara Batista ati ngwino agakubitaho wenda akagenda muri Confederation Champions League agakina umukino umwe kubera ko babuze andi mahitamo nawe akabagiye kikaba ari ikiraka cy'umunsi umwe cyangwa ibiri. Ejo bundi tubona bazanye Kasambungo araje turavuga tuti Kasambungo ni umutoza umwe mu batoza abanyarwanda bafite izina afite izina rwose afite na karite buriya wenda turaza kubigarukaho kwa kuri umuntu afite karite yihariye tukavuga tuti Eric wenda ikiganiro yakoze ntiwaburamo aka kantu Eric wenda amashusho yafashe ntiwaburamo aka kantu urumva tuvuga tuti Rayon Sports noneho igiye gutuza ku banyarwanda Kasambungo yatoje imikino ine niba nibeshye yanganyije umwe atsinda itatu urumva ni amanota 10 kuri 12 urumva ni resulta nziza kuri Rayon Sports sibyo wakagendeyeho ugira icyo judging wakagendeyeho statistique ko nizo ziri gukora cyane muri siporo nubwo wenda hari igihe zirengagizwa bitewe na reality n'abantu bakabyumva wenda turaza kubigaruka tugiye ku banyezamu ariko tugiye kubona kasagiye bucece bati reka tujye gushaka umunyamahanga umunyamahanga bazanye nawe ugasanga turamuzi umuntu uvuye wenda muri gasogi umuntu utaratwara igikombe mu mateka ye umuntu utaratoza ikipe nkuru mu gihugu umuntu utaratoza ekipe nasiyonali ari umutoza mukuru kuko buriya kasa yatoje Amavubi ajya muri Libya baje muri saba batsinze za Ghana ni senior yari umutoza w'agateganyo anganya na Libya iwayo bagarutse hano ahita avaho hajya undi ndabyibuka biratsinda ibitego bitatu ndabyibuka eri ntibaza niki gituma abatoza bacu niyo yakora ibintu byiza niyo yatsinda imikino myinshi cyangwa niyo yatangariza leta nziza n'ubundi usanga bamunurwanugwa baramuha amasezerano n'amezi atatu atandatu umwe imikino icumi akavuga ati dufashe wenda turangize fazare dufashe turangize returu nawe ndabizi ko ikintu kijyanye n'abatoza buriya njya nkwizera ko abenshi ubona bazi kubera ko numva ngo washyire n'umupira nk'ibyo mwere bitatu ntabwo wenda nakinnye umupira mu buryo ubona nyine niyihe mpamvu ushobora kurebwa ku mpande zitandukanye kubera ko niba umutoza w'umuzungu iyaje hari uburyo akenshi na kenshi amakipe yacu tubanza tuvuge tuti abaperezida cyangwa abayobozi b'amakipe ntabwo wenda ngiye kuvuga abaperezida nawe muntu uri iruhande rwawe uri umunyarwanda akujya mu matwi abafite uburyo yinjira mu kazi kawe abafite uburyo jajinga akaguca intege muri rusange ariko muri uruhu naje gusanga kiri ikintu kindi kigomba kwitondera umuzungu yaje nta gupfa kumwinjira akenshi uzana no mu makipe no muri siporo byaramenyekanye ni inkuru yagiye hanze n'umutoza wari wungirije Robertinho bamuhaye ikipe bashaka kumwinjira mu kazi ahita avuga ati ntabwo ari ukumva bagambana Robertinho ati tubigenze gutya na gutya tuguhe akazi arabwira ati si ukubwo dukora usanga hari professionalism cyangwa hari ubunyamwuga abazungu baturusha cyangwa bano bantu bavuye hirya mu bihugu duturanye baturusha tutaragira umutoza w'umunyarwanda ushobora kuza afite inzira yanyuzemo singiye kuvuga amadiri yose ntabwo tubivugirana implicant ariko wanabivuga ikibazo ni uko wenda washyiramo izina ry'umuntu ibyo bintu rero ibyo bintu byo kuza wenda ukaba waciye kwa Sadamu kugira ngo winjire mu ikipe hari ibyo winjije Sadamu ngo wagera mu ikipe ntubikore Sadamu aza kugambanira kugira ngo uve mu ikipe uze mu direct
abatoza b'abanyarwanda bafite ubumenyi kasamu ntago nakwirengagiza ubumenyi afite kuba umuhawe umwanya ibyo yakoreye ICG twarabibonye nubwo nyine n'abagize bigapfa ariko igibuze yo ari igikombe yihesheje cy'amahoro za police yahagikombe igikombe a police yari aho yahigejeje ku ikipe ya sport rock kuyigeramo ugakina imikino ingahe 3-6 bakakujajinga mu buryo butumvikana ariko icyo ntago ngiye kuvuga ngo kwikipe ya sport ngo ari byo bananira ngo kwikipe ya sport ngo barebye ubushobozi bw'uriya mutoza baramwirukana no ahubwo ntekereza kwikipe ya sport hari ibyo yamuhaye bikeya bigendanye n'ubushobozi wenda rero sport ishaka gukoresha muri uyu mwaka ugiye kuza ntibumvikane ntabwo ngiye kuvuga ngo kasamo ko yagiye kubera izo mpamvu ariko ntekereza ko abatoza b'abanyarwanda bafite ubushobozi ariko nanone ntabwo cyagitsura umuzungu azagushyiraho wowe ariko usije mi muri se kuba muhaye apira apira se kipe nziza icyo cyose wifuza si yakigwe ugakora akazi ariko iyo uriya muto ari mbona ari igitsura atashobora guha abakinnyi hari urwego rushobora kuzamuraho abakinnyi bitewe n'uburyo wenda baba basanzwe babana baziranye urwego rwo hejuru kuko buriya nanone kuba umurida w'ikintu hari ikintu cyo kigomba kubamo cyo kuba habamo igitsura rero niba uzi ko mpamvu wende muri muraturanye uzi ko ejo bundi uzamukenera ntabwo uzamwima umwanya kabiri papi niba uzi ko umutoza runaka mukorana wenda hari umukinnyi runaka mushaka kuzamura mugashyiramo n'ayo marangamutima ko akora abantu muvukana muvuka mu bantu hano hamwe ntabwo bizakunda niyo mpamvu uzasanga umwe mu Bwongereza hari umutoza uturuka muri Portugal akaza hari akazamura ikipe cyane ukabona groupe araje Budage akazi nta bintu by'imikino akasinamo Abanyafurika agashyiramo akavanga niyo mpamvu uzasanga nyine iwacu biragoye rero harimo kuzamo ikintu cy'amarangamutima haba ari mu bayobozi bagaragiye wa mutoza haba na wa mutoza kwinjira mu bakinnyi harimo arazanamo amarangamutima ngeza ko cyangwa gituma abatoza batabasha gutubura ariko ntekereza ko hari abatoza nanone bafite iyo karite yo kuba bakoresha igitsure reba ikindi kintu nshaka kuguha urugero Batiste uramushyira mu ikipe we kintu kiri mu mutwe we ni ukuzamura abana ntumubwire ngo ikipe uramuhereza ikipe ngo irimo abakinnyi b'amakongo b'amayesitoro ye ntabwo ibyo ngibyo abishoboye we arashaka kwizamurira abana murekere uwo murongo mu akademi muha abana bakiri hasi abazamura usanga nyine ni ikibazo gikomeye umunyarwanda wamusinyisha amasezerano kuko ari ngiye wagusinyishije amasezerano ngenda umunyarwanda nawe uri umunyarwanda ndakuyobora ntabwo uri bumubwire ngo njye ndazana ibikura nkota biturutse muri Cote d'Ivoire ntabwo uzi wazi kandi na kenshi uno mupira wacu dukina usanga kugira ngo ikipe ibe solide igire nyine ikomere bisaba ko hagiramo elema zitandukanye ntabwo jimmy muri se n'urugero utaratoje muri east africa ntabwo aragerayo ngo atoze mu hino hano yagiye mu bihugu duturanye za tanzania za sudani reba abandi bakinnyi bafite impano izindi karite ntabwo uzamubwira ngo uzamurire iyo siporo kandi iyo siporo ubizi ko byibuze bigomba kuba ifite abanyamahanga babiri baryana ajye kureba video azana umuntu mwataka biba bisaba nyine kuzana wa muntu wahuye nawe mu kindi gihugu akaza none se ndabyumva amaherezo nyine azaba ya amaherezo rero ukuntu bimeze abatoza b'abanyarwanda nkuko dushakira abakinnyi amakipe hanze uko njye mbyumva nabo tubashakira amakipe bagende bazamura ubumenyi bari bufite barize barakoze twabahaye amakipe hano mu Rwanda baragerageje intensiri barazitoje kuzamuka kugeza kuri APR Rayon Sports rero ikintu kibura nibafate bano abatoza tubafate tubagende kasa mbungu rwego ariho ni rwiza n'impuzamahanga amaze kugira yageze no hanze buriya ni nacyo kinini ari kurusha n'abari hano mu gihugu imbere namaze kubona abatoza b'abanyarwanda usanga bamwe babajyana kujya bakajya kwiga muri mu Budage akamarayo amezi angahe wenda ari mu cyiciro cya gatatu atoza ikipe ariko atayitoza bya bindi nk'umutoza mukuru ugasanga ameze nk'umuntu uri muri stage ugasanga agarutse bisa mu ikipe y'igihugu akagerageza yo ukabona ntabwo nyine hari ubumenyi ataragera hari ibintu atarageraho Constantine ko yaje mu Rwanda yadusizemo yatubitsemo ubwoba kabisa ikintu yadukoreye kandi imyaka 6 irashize agiye ntikikwereka ubumenyi yazanye hari ikintu baba baturusha tujye twemye dukeneye rero kwigira dukeneye gusohoka tukiga bafata ikintu mbona ntekereza ni ugufata abana batoza bacu tukabajyana mu bihugu bitandukanye tukabashakira amasoko kuko dushakira isoko abakinnyi ariko ikintu nabonye nanone Eric ntabwo wajya gushakira umuntu ubundi akenshi iyo ukoze ibikorwa byiza nabyo birivugira sibyo twabonye Robertinho igihe Rayon Sports muri resident nziza kandi twari igikombe amakipe yo hanze yatangiye kumunurwanuka kubera ko akenshi ubu ngubu ikipe ikunurwanuka kubera resident ufite mu ntunzi mu gihugu ahantu imbere ntabwo afata umuntu wamanuye ikipe tuvuga ngo uravuze ngo wenda ngo mfashe nka kamarade urugero ikipe yaramanutse wa mutoza wa Heroes
ikipe yaramanutse ntabwo umuntu uzajya kumupresenta imbere y'umu agent urango nge ikintu nifuza abatoza ikipe nabwo burimo buratwa oya abatoza bacu bihe tash sibyo bihe tash bavuga bati ngaka ngurundi rugero mbere yuko mvuga icyo wenda cyo numva bakora hari ingingo muri mukuru uburyo amakipe ya mu rwaniraga za pelize yaravuzwe Rayon Sport yamuhize urumva iyo yari namufite ni mu biganza habura gato diriye pfire nyabugogo ari Kigali yaramushakaga polisi nayo ikamushaka samakipane yego aya makipane nkubwiye na makipe azwi na makipe muzamahanga kwe bashyira imikino muzamahanga ya CAF birangiye araza agera muri polisi sibyo kuri ka gaciro nubundi bari bamuzaniyeho bamuha buri kimwe cyose barakimuhereza baravuga bati rero tugize imana turagutsindiye akira abakinnyi akira imikorere myiza ukomeza uzamuke ku rwego ruriho utuzamurira ikipe none seri iyo ufashe ukuntu agaciro ni nyungu yari afite ava muri mukura nako afite ubungu bigendanye n'izi zitafite muri polisi nibyo yari afite muri polisi ubona taramanutse nyine kagumbwire oya ubona taramanutse ntago yamanutse yaramanutse ku giti cyanjye yaramanutse ku gaciro ngiye yaramanutse kuko niba yaratozaga mukuri ihemba rimwe mu mezi atanu ukaba ugeze mu ikipe bakubwira ngo shaka abakinnyi ushaka ubazane turaguha buri kimwe cyose wibuke ko turi muri gahunda yo kuzamura abana b'abanyarwanda kandi abana ariko ubu polisi iri nko mu makipe afite ibitego byinshi ariko kugeza isaha nta mwataka ifite nta mwataka none si kubera ko nyine mu Rwanda dufite isoko ricyo abataka niba kinye makinye make cyane gute uwo twari dukeneye uwo twari dukeneye wo kubona apiri mwiza none si ureka nkwereke songayize ntiyagiye muri ntiyagiye muri etenseri azabura ibitego umunani champion igiye kuza cyangwa icumi abo ngabo basanzwe bari basanzwemo yarekuye ntitujye kubitinda kuko abo ngabo n'ibyo batumvikanye turebe abandi basigaye ni bande ari kuzana atari ukumvikana rero tugende ku cyo kutumvikana no kutavuga ngo ntabwo yankinishije Divo Origi ntabwo akaba akiri muri Liverpool yakaba yaragiye kera ariko ajyamo mu mwaka atsinda igitego kimwe baramutega mbwa ati iki gitego turagishaka ku munota urajyamo uragihiga ibintu bisanzwe no mu makampani hari igihe birukana umukozi rufite akamaro bakazana undi bakamusimbuza abandi babiri niko ntabivuga ariko batitaye ku ngaruka ziyo institution zigiye kubaza rero niyo mpamvu tutagendera ku bantu birukanye ntabwo wadetesha nyine nge ikintu ushaka kugira inama abatoza b'abanyarwanda kuko buriya n'abarundi barambabara nk'abanyarwanda kuko twese buriya igihugu ni kimwe tumeze nk'aho turi kuko ururimi rwacu rujya kuba rumwe niba uri umutoza ubaka ikintu cyawe nk'ubukasa yubatsemo abantu ko twese tuzi ko ikipe ya kasa ni imbaraga niba atagutsinze nawe nuri umutsinde niba uri umukinnyi wo kwa kasa utozwa na kasa ugomba kuba uri tayari ufite imbaraga niba uri umukinnyi wa kasa ugomba kuba uri umukinnyi utemera gutsindwa niba uri umukinnyi wa kasa ari ikipe y'abakinnyi 30 ubizi ko mu mwaka w'imikino ugomba nawe gukina panavuga ngo ngewe n'ubundi sekoma nibere kuri benshi ngo marambaze iki nawe ugomba gukora ko anytime yagushyira mu kibuga waba ugiye guhura na ape waba ugiye guhura na gorumahi agushyiramo si ibyo iki kintu ni ikintu yubatse bigoye hano mu rwanda ko wakumva undi mutoza ushaka kuvuga ngo wenda iki gituma uzi iki kintu mbwira nk'urundi rugero wenda dukuremo abanyarwanda gusa abatoza bakuru b'abanyarwanda umbwira ngo uyu mutoza nawe ngo yubatse kino kintu mu bantu akenshi na kenshi abatoza b'abanyarwanda usanga iyo babonye ikipe ntago bayirambamo kasa mbungu yageze mu ikipe ya kigali yabonye umwanya yamazemo nk'imyaka irenze itatu itatu ubu ngubu aba yabonye umwanya itatu nimba ine gutyo ayimaramo imyaka ibiri cyangwa umwaka umwe rero ugasanga ntabwo babonye umwanya wo kuba yakwiyegisipoza cyangwa kuri ya filozofi ashaka akenshi na kenshi iyo atavangiwe wenda nka Jimmy Mulisa niwe wagerageje byibuze kubaka ikipe ya peri akabasha kwihesha igikombe yihaye n'igikombe cy'amahoro ariko byibuze wabonaga ko ibyo yabahaye nibyo yari afite ariko byibuze iyo umutoza w'umunyarwanda hawe umwanya abasha kwigaragaza ariko none wa mwanya nawe hari aho bigera imbaraga nyine akavuga ati ibyanjye ni ibingibi mbahaye hari ikintu bita rutine mu gifaransa rutine ni ukuvuga ngo niba Eric niba tugiye kuvuga abatoza ntabwo twabitinda ko bakeneye ubumenyi barabufite ahubwo ikibazo sisiteme bakoreramo iragoye ubushobozi bw'amakipe aho dusanga amakipe ari ibyo babasaba wenda ugasanga bakeneye umukinnyi ukeneye umushahara
ikipe itashobora kuzaka. Oya reka nguru gero ibintu by'imishara ubiretse. Ikipe y'Kivu Sport yageze ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro. Yego. Igatsinwa na Ice Kigali. Ira kipe bariyo yibatse imyaka 2 kuva kasa hageze 2018 barubatse bazanye abakinnyi babashyira hamwe. Aragenda asiga ikipe isigira kirasa. Siyo kipe yageze ku mukino wa nyuma. Uburyira Kivu yari yubatse yasenyutse mu myaka 2. Bayubatse mu myaka 2 isenyuka n'undi muri uwo mwaka wa 2 wanyu. Uko nibwo bamugeni bagiye baraje bahita bagiye n'ubwo akurikiyeho ba Mustafa Francis baragenda ba Vincent bahita bacaho ba Kalisa Rashid bacaho Mbogo Ali arabacika nawe ari kwishakira amahirwe yo kujya hanze n'ubwo yagarutse ndi kugira ngo ariko ko uburyo amakipe bayubatse hari gihe bibemera nk'ibintu bibaguyeho bakikanga bafite ikipe ikomeye donc abantu bagahita bikanga ikipe irakomeye mu buryo badafite umurongo n'uvuga ngo bemera no nyuma y'imyaka 2 Kiyovu nyuma y'imyaka 2 nyuma y'imyaka 2 bari kongera kubaka indi kipe noneho inahenze filosofia ya mutoza wari wahawe umwanya yari yabashije kwexpose yigaragaje ako no gasanga niba abana bazanye ishyaka barakoze wenda ntibanahembwe n'amafaranga menshi cyane ntibarakoze ariko bafite icyo bakorera irugasanga n'ino ya makipe akomeye dufite harimo abatoza b'abanyarwanda harimo abakinnyi wenda bashobora kuba nabo babiraye mu gake kwera wa mutoza w'inyine uburyo ngo nabikubwiye kwa kumenyerana ngo umunyarwanda ndi umunyarwanda ntago hari ibyo utambwira araho garukiriza ugasanga ndiraye ngende umwataka hari ibyo ntari hari imyitozo ntakiri gukora ari uburyo naregeje muri rusange ariko nibite n'uburyo ndiraye rero ugasanga nyine iyo situation yose umutoza ntago abasha kwikontrola muri apel tujye muri apel adira rakubwira ati umuto umukinyu uzagaruka afite ibiro by'ijuru ibyo yarafite cyangwa kiri uwanjye hanyuma rero jyewe ikintu mvuga ikintu navuga wenda kubatoza n'imikorere yabo mishya cyangwa se imikorere ishobora gutuma akazi kabo karamba n'uburyo babana n'abakinnyi yego iri ngiye mu bushakashatsi maze iminsi ibyo ngibyo rwose ntugiye wenda abashaka bajye no kuri half time akadomo rwa barasanga inkuru itangizwa n'ijambo ngo ubushakashatsi iri nkweretse wenda telefone yanjye nka kuvisha amajwi arimo y'abakinnyi nka kwereka inyandiko zirimo z'abakinnyi uburyo abatoza bakuru babana n'abakinnyi n'uburyo abatoza bakuru babana n'abatoza b'abanyezamu iri nibyo bintu usanga n'ubundi ugasanga nk'umutoza mukuru iri kuri umutoza mukuru uragiye kuki nta mutoza mukuru benshi yagiye kureba areba umutoza wungirije ariko ku banyezamu ntajya areba aravuga ati muzana uwo mushatsi urumva usanga uburyo batoza bacu babana n'abakinnyi nabwo buzamo ikibazo ugasanga wenda n'umukinnyi wenda ndi umutoza wawe mukuru cyangwa uri umutoza wanjye mukuru ninjye ugutahana kubera ko mfite imodoka urukumva ninjye ugutahana ntabwo nzagutahana kabiri unyicaza ntabwo bishoboka ugasanga niba uri umutoza mukuru ugasanga ufite amadeni y'abakinnyi amafaranga bakugurisha ugasanga umukinnyi murimo 200 umurimo iryo 5 uzamwicaza se uyo murimo akenshi na kenshi ahubwo hari amakuru ngiye tuvana ngo ni hahandi hantu amakuru tuba dufite usanga bavuga ko hari n'abakinnyi bahereza akana umutoza akaba atagukirisha cyangwa akaba atagukora cyangwa akaba atanakurukirita ibyo bivugwa cyane cyane mu makipe y'ibihugu muri Afurika reka rero kuvuga mu Rwanda atajya n'ubyumva nabi mu makipe yose yo muri Afurika muri rusange menshi cyane cyane aya ngaya y'abirabura cyane abarabu bo tubareke ko bo bafite indi level bariho ubundi tuba dusabwa kugira ngo tubigireho muri Afurika ahenshi biravugwa usanga rero ntabwo umukinnyi azaza mu ikipe umva iyo relationship afite n'umutoza kuba haratunamuha kuba bimeze bityo cyane mu bihugu byateye imbere umutoza arangiza imyitozo mukaganira mukaciringa agahita yatse imodoka y'akagenda mukazongera guhura ejo wenda akaza guhamagara avatiye Eric umunsi nabonye bitwaye neza gutya uhindura gutya uburyo uri gutanga mobaro ntabwo iri kugenda ngo igere ku muntu direct none se reka tuvuge urabona Saddam zaba ari umutoza wanjye tubana wenda muri karitsiye imwe hari nabo usanga babana mu nzu uzatse imodoka uzaza mu muganda dukubitane tuzataha tuganira iki niba usanga yari rishinzwe kubahuza hari ibintu biba bitandukanye dukeneye wa mutuzo ariko njye nibaza ko guhura cyane bitakaba biteza ikibazo kuko natwe abakinnyi turahura ariko ntitubura kubahwitura ejo bundi uravuga uti nzajya no kumutira n'akantu hano mu rugo n'umuturanyi niwe tuziranye rero usanga nyine iyo relationship iragorana cyane ko wa mutuzo azajya mu ikipe ngo akureba filosofi abana na Saddam wenda baturanye biragoye ikibazo kuko mpamvu byibuze akenshi na kenshi twaranabibonye ko bagerageje kubikora amakipe amwe n'amwe ugasanga bafashe umutoza wungirije n'umunyarwanda ariko nabyo biragorana usanga wa mutoza w'umunyarwanda hari ibyo ari epfo ari poroje yinjiza cyangwa hari umukinnyi yinjiza mu kibuga umutoza mukuru atishimiye kubera
akavuga ati ni umuturanye reka mu rwa no musunike akajya kunyumvisanga nibikunze tukiri kuri iyo mikorere nari nakomeje ku kintu cy'abatoza abanyezamu hari umutoza abanyezamu twaganira arambwa ati wa muntu we Saddam twidura nibazo bikomeye cyane arambwira ati nk'ubu ngubu dushobora gutegura ikipe ndi kugira nkwereke uburyo kina batoza bakuru ibintu bakora kenshi bitabaye icyizere mu mupira cyane cyane wenda amakipe akomeye ngabe yabagura cyangwa se n'iki arambwira ati nshobora kuba ndi gutegura ikipe none niba umutoza abanyezamu nge mba numva ko ikibazo nakibajije Thomas twari turi kumwe tuganira bisanzwe kandi se nka buriya nk'umubagwa nk'abanyezamu batatu bakomeye ubahitamo donc bumva udakomere hari gishobora guhamagara umunyezamu ari mu ikipe yonde ni ya gatatu ku rutonde undi ni mu ikipe ya mbere ugasanga wahamagaye wa wundi ukakaye uri mu ikipe ya karindwi wa munyezamu uri on top muri iyo minsi arambwira ati nyine ukora assessment nako bimwe turi gukora assessment ukora ukuntu bahagaze bakabati wa wundi wo mu ikipe y'inyuma niyo ni ukomeye ati nkora assessment nkabanza nkare uko bahagaze kuko buri ku muntu mu kinya bahagaze muri jezi y'ikipe club ntago ariko bameze mu ikipe y'igihugu ati iyo bagezemo hariya mu ikipe y'igihugu bahita bicanga yura uhita ubona nyine bahita bikarasa ku giti cyabo bigenanye n'uko bakoze ati noneho nkareba nkahita ndeba na match tugiye guhura nkahita bose mbashyira mu isura ya match ati bahita bicaye urano zugahita babona ugahita ubona ugomba kubanzamo none umutoza ntari buvuga izina turaganira arambwa ati twaraguwa abatoza cyane cyane babanyezamo w'amakipe cyane cyane yo mu ntara ano makipe nyine atagira igitutu cy'abafana cyane n'abayobozi arambwira ati uzi buriya ko nshobora gutegura abanyezamu batatu nkabategura nkakuramo umwe nkavugana uyu nguyu niwe ugomba guhura na APR ati ariko umutoza mukuru akaza akaba ari wihitira w'umunyezamu urumva icyo kintu ariko nese ubwiye bande tushe iri tekinike y'abatoza urumva communication iba yapfuye cya mbere umutoza arongera arambwira ati nari nkongera akarambwira ati ni natwe batoza abanyezamu natwe duhembwa make ibibazo duhembwa make umuntu akwivangiye mu kazi urumva nanabo ni promosi akenshi usanga abatoza ni icyo nakubwiraga abatoza bakuru akenshi iyo bagiye ahandi usanga basiga abatoza abanyezamu akenshi na kenshi ajyana umwungirije akenshi na kenshi usanga ikintu cyitwa staff gifitemo ibice ubwabyo baba arimo ibice nka bitatu urabona kugira ngo uno mutoza watoze u Holland Van Gaal Aloris Van Gaal ubonye ahantu agejeje ikipe mu gikombe cy'isi iriya staff yose bikubwira yuko we yayigize mu Holland ari abantu bera ni abantu guhera ku mugumiriza kugeza kuri kiti manager urumva bose ni abantu bose abo ni abantu be yiyumvamo kugira ngo ikipe igere kure idafite staff huje ntabwo bizakunda ntabwo bizigera bikunda so ubwo rero ndumva iki kintu cy'abatoza impamvu turazibonye twazi shortlisting iya mbere igituma abatoza batizerwa b'abanyarwanda batizerwa ngo bahabwe akazi gahoraho akazi karambye mu makipe akomeye n'amakipe mato nabonye asigaye match strategy zigaye zimirukana iya mbere ni iyihe iya mbere twamaze kubona ni iki ni kuba bafite staff technique irimo ibice batizeye nyine batizera n'abadakorana aha icya kabiri ni kondisiyo bakoreramo z'ubushobozi bw'amakipe ibintu nk'ibyo n'uburyo amakipe yubatse n'uburyo amakipe akora imikorere y'amakipe gatatu ya gatatu twaje gusanga nabwo ngenetseho cyane ni uko bakeneye experience yo gusohoka bakajya kureba hirya ko bimeze ariko twasanze ko mbere y'uko basohoka bagomba kubanza kugira ikintu bubaka mu gihugu yego bakabona umwanya wo kwiboka bakabona wa mwanya wo gukora filozofi yabo bashaka aha kane icya kane ni uburyo bitwara uburyo babanye n'abo bakaba bakoresha abakinnyi imibanire yabo n'abakinnyi nayita ko irimo ikibazo zigomba kuba ari ingingo eshanu icya gatanu bagerageze kwihagararaho muri rusange kuko iyo ngingo yo kwihagararaho ntabwo twavuze ariko ntabwo numva ukuntu umutoza ajya gusinya mu ikipe reba nka AS Muhanga umutoza aragiye ngo baramubwiye ngo twahinduye gahunda tujye gukinisha abana uraje usinya umwaka umwe abo bana se ubabitse mu cyumba iwabo urahita ubazana muri abatekinisiye pe mujya bavuga ngo abanyamakuru ngo batwinjira ngo bajya mu birango byo gusesengura baretse baze mbabaze bantu b'i Muhanga uwo mutoza mwahaye isezerano y'umwaka umwe agiye kubaka ikipe y'abana kuko abenshi abuduye yarabatwaye uwo mutoza umwaka umwe umwaka umwe umuntu yubaka kuko umwaka w'imikino mu mezi nta nubwo ageze muri arindwi azubaka ikipe imeze gute umuntu azamura umwana mu mwaka umwe akaba umukinnyi muzima ahubwo njye mba numva
bamuha amasezerano y'igihe kirekire kugira ngo tuzajya dukora assessment buri mwaka. Ntidusanga biri kugenda neza, duhindura ibi, duhindura ibi ari kudufasha. Ariko ugasanga mutoza ntiyagaze wenda afite crise, akavuga ati jyewe ndayafata. Ugasanga nyine bimwiciye. Bimwiciye izina. Izina ryari rikomeza guciririka nubwo wowe ubwira kuri muri system uri gukora. Ushaka ngo kugaragara. Cyane, urashaka kugaragara kuri muri system. Kugira ngo ngo. Nyamara izina ryawe ryamaze kumanuka. Uremera 1600 cyangwa 700 ejo bakwirukana. Ya. Bakwirukana n'ikipe. Ntirimo bakinyi byibuze bakomeye vanga wewe azajya handi bavuga ngo yatojwe na kanaka. Donc ugiye kuzira ubusa, nicyo nakita kuzira ubusa. Ya urumva ni iki? Nabo bihagarara bavuga ngo nta kazi mfite ariko ni nkabona. Nzabona akazi gafatika kandi ni condition nziza nibyanga byankuka handi byanga ariko wende bishobora kuzagira bigacama ariko gaciro kanje kakiri ka kandi kuri standard ya ntico ngico nyiza ngenge shano mbona abatoza cyane ingingo zitandukanye eh wenda wagarutse ku kintu cy'ubumenyi Ferugafa yandikiye abatoza bashaka licence A na B na C za CAF licence C bashaka kuyigira ni gutanga kwiyandikisha ni 150,000 B ni 1400 abashaka ibihumbi 700 amatariki yo kwiga yo Ferugafa yavuze ko Ferugafa iboneyeho kubimenyesha ko izabatangariza amatariki yo gukoreraho amahugurwa mu byiciro bitandukanye mu minsi iri imbere nubwo nabonye abatoza sorry abatoza bavuga ngo ni menshi ariko abakinnyi bagahita agakinnyi bagahita bandika ati bahembwa menshi bahembwa menshi ariko ntegeza ko umutoza bitewe n'urwego bariho barayahembwa umutoza ufite amafaranga bahembwa barayo ngayo ariko abafite ana ariko hari igihe usanga aho umuntu afite se kandi ubu ntacyo kinanshimisha nshimishwa n'ukuntu Ferugafa ibafasha mu Ferugafa kano kantu yakoze ni keza bafasha mu bibazo banahura nabyo bageze mu makipe ugasanga bamurimo miliyoni 10 na zingahe Ferugafa ikazibishyuriza ikeza ko ntabwo rwo gutanga n'amafaranga ukajya kwiga ntabwo kwamamaza ariko nabo bazi icyo bashaka twa dukomeze kuri indi topic yo Masudama aha muri iyi minsi rero hari intambara ihari kuri social media ikintu kijyanye ngo nuhe munyezamu witwaye neza hagati ya Kwizera Olivier Kimenyi Yves na Barurema Gahungu Emmanuel wa Police iri wabaye munyezamu gihe gito izamu rarizi unarikinamo muri ya kipe yaba barambiri yaba Kejoni reka wari rukaru barambiri duye eh aje kapiteni wanyu ni yago kapiteni yago Mutoza wanyu ni Joel. Ndibuka ko ase mwateguye match tukazakina ku Corona ni mara Corona ikivamo. Match yo kwakira Joel. Joel se. Yamaze kwinjira mu muryango w'abantu bapo. Tukamwakira rwose. Ushinzwe twamatsinze ibitego 5-4. 5-4 Joel rwose turamwifuriza imyiteguro myiza muri ya match y'icyondo. Tunamusuhuza rwose aha. Ni mu bantu bazi show biz banayirambyemo. Eh maze nigeze no kwa karimbo kera gitangira. Eh buraye baye muhanga. Eh ariko nyine ntago yakakuye. Nyine nayikuyeho. Ke burankunda abantu babiturije bagakora nyine ibikorwa byabo ku buryo umuvuga vuga rutaganda Joel abantu katavuga ati eh. Ti wa muntu ukoraga hana. Washinze imizi kuva kera. Hagatabwa ati imaze imyaka. Hari igihe bino bintu tubamo hari igihe usanga n'igihe ubimazemo biguha kredit ariko akenshi usanga byaratewe no kwihangana kuko ni ikibuga kinyerera umugani wa ariko nyine ni kwihangana itihanganye siko hari umuntu n'ibindi bindi komeje kuri Jado Castar yavuze ati maze imyaka 16 turamusuhuza ku gitangazamakuru gishyashya nawe cyane vuga ati imyaka 16 ndumva ko akenshi nk'aba bantu bamaze imyaka mu bintu nawe ugasanga wenda umaze nka 1/2 cyangwa 1/3 cye ugasanga utangiye vangiye zabivamo yavuze nk'icyo gihe wareba n'ahantu ageze nyine bigutera imbaraga kuko ugomba gukomeza gukora cyane twe dukomeje kuri iyo kipe kuri iyo kipe y'abanyamakuru ba show biz turabasuhuza cyane aho bari hose aha baravuga bati gahungu bakavuga bati gahungu yaraje bwa mbere akigera i Kigali ni iki ati dushingiye kumufana ati dushingiye kuvuga ko inkoko itajya ibika mu mujyi ivuye mu cyaro ati gahungu yabaye isake yisi ibika ako kanya ahita yigaragaza ahita ajya mu Mavubi direct bakavuga bati Kwizera Olivier ni umuntu uririmbwa we ni umuntu uzwi barabiririmba ko afite impano ahantu hose niyo ndirimbo
bakavuga bati kimenye yive yaraje baba kamashyira ku ruhande ba ndora shira pembeni ajye mwiza mu ry'amavubi ajye mwiza mu ry'amavubi atari ko Rayon Sports ntabwo yashayininze cyane muri confederation na za Champions League wapi ati umunyezamu wa mbere bamwe bati ni kimenye yive Bandi bati yakabaye umahari rwa bugira ati umahari rwa bugira clean sheet yarazimaza abantu mwagahita turuka nkiriya trekareka ati yarafite defense y'igihugu ati uwo nguwo nange ati nange narijyamo kuva umuntu aramanutse ati nange narijyamo ubwo iri turavuga tuti half time uyu munsi rero turavara dutoje buza turava imbere y'ikamera tugize ikintu tuvuza uburyo tubona twebwe twaha umwanya cyangwa tuvuga tuti tubibona gutya ntitubyemeje ariko uyu muntu arashoboye ashoboye muri ubu buryo niyo ashoboye muri ubu buryo duhere kamere kuri wowe turajya gusesengura kuri iki kintu turebeye kuri aba bazamu wavuze kwizera Olivier uvuga kimenyi uvuga nawo mari turabirebera turabirebera ku muri ikipe y'igihugu cyangwa turabirebera uburyo bitwa turareba muri shampiyona national team tuyireke ku ikipe yo muri champion ku ikipe buri umwe ku ikipe yo muri champion cyane Omari n'undi uhereho no muzamu wagaragaye mu ikipe ya APR ifite ubwugarizi buryana bumeze neza tukajya kuri Kwizera Olivier waje ku ikipe mu ikipe ya Gasogi nayo ifite ubwugarizi bumeze neza ariko none ni ya ikipe ifite ishyaka ridasanzwe tukajya ku ikipe ya Police yari ifite ubwugarizi bw'abakinnyi bafite experience bana bacha basore bakinye mayima bro bakinye mu kipe y'igihugu bakinye muri za PR bafite experience babashije kumufasha nayo kwigaragaza akose tugasanga niba mukinye uvuye mu kipe ya Sunrise wabashije gukaruma akabasha no kugira communication na Emma Brufiti ryo iryo zina akabasha gukora communication nziza bakubaka ubwugarizi bukomeye ndatumye yigaragaza ugasanga rero ikipe umuzamu tuzavuga tuti ngiye umuzamu nahita mvuga ngo uyu nguyu ni umuzamu mwiza kimenye yivi yagiye mu ikipe ya Rayon Sports ahura n'aba defense cyangwa bari basanzwe baziranye ariko byibuze ikipe ya Rayon Sports uburyo kimenye yivi wabona hari ibitego bamusinda kuko harabonamo concentration harabonamo ubuseresi nzi ukuntu bitewe n'uburyo abazamu nanone bitwara hanze y'ikibuga uburyo uyu muzamu ni umuntu ukomeye cyane mu ikipe cyane ibintu bibaye byose ibitego watsinzwe cyasha kimujyaho ibibazo byose niyo bijyaho njye nahamya yuko umuzamu mwiza w'umwaka niko nabivuga si ngiye kurebera ku ruhande hehe nta kibazo njye navuga ko none ntabwo ndabivuga nk'umuzamu nyine mwiza ntabwo ndi kuvuga ngo umuntu wazamutse ngo ndavuge ngo ni nguyu wazamutse ngo ni nguyu wigaragaje no njye navuga ko ari Omari kubera ko Omari afite uburyo yakarumye abantu yarasanze mu kibuga niko nabyita banakomeye manzi tiyeri na mutsinzi ushobora kuza uri umugaridiye udafite igitsure utinya ntabwo wababwira muhagaze nabi mwakoze n'amakosa ushobora no gusanga ari abakinnyi bakora ibyo wifuza ariko nanone ya communication yo kuba watsinzwe bikeye ibitego bike nabyo bikakurengera cyane umana ntekereza ko yitwaye neza muri uyu mwaka ushize yitwaye neza cyane gahungu niwe nakurikiza gahungu ni umusore wavuye muri Sunrise araza arigaragaza abo umunyezamu wa mbere ajya no ahamagaye mu kipe y'igihugu ntekereza ko uri umusore wakoze kazi gakomeye cyane arigaragaje ntekereza ko ku mwanya wa gatatu tutakubwira kuhashyira Olivier Kwizera yakinnye imikino mikeya Olivier Kwizera ni umuntu waje avuye hanze akina imikino mike ariko byibuze arigaragaza afashe ikipe ya Gasogi yongera kwerekana ko ari kwa wundi byibuze ni uko yahuye n'abana wenda yagize inshingano ebyiri niko nabyita yabaye umutoza abana n'umurida n'umuzamu urumva yagize inshingano nyinshi kuko yahuye n'abana arufite experience arambwira ati ntihagarare gutya mugire gutya mwinshi ku mwanya wa kane nahashyira kimenye yive ni umuzamu wavuye mu ikipe ya Peri twe twizeye ko ari umukinnyi ugiye kuzamura ikipe ya Rayon Sports akayishyira igikombe ariko ntibyakunze impamvu rero njye n'amakosa mato yagiye akora amanota yose ni utu dukosa duto duto urugero njye narebye igitego Babuwa yamutsinze ubwo bakinaga na Rayon Sports ni igitego Gicumbi yamutsinze mbona ni igitego Gicumbi yamutsinze ku bafunze stade ejo bundi coronavirus yatangiye gukaza imirindi yayo ntekereza ko ntabwo ari igitego kimenyeje yagombye gutsindwa
uburyo yitwaye cyangwa uburyo yarigeje amazi kugera mu ikipe ya Rayon Sports nicyo kintu ngiye mukuri yabana yabaye yasubiye inyuma cyane ku buryo no mu ikipe y'igihugu yajyaga mukabona ko harimo akantu kaburamo ya ni byo ngibyo mu ikipe nyine y'igihugu handi wese urahagera ukarengerwa n'aba badefenseri beza ariko nyine nabonye ikiza ko kimenyi afite akazi kenshi ko gukora muri uyu mwaka w'imikino mu ikipe yagiyemo ya Kiyovu Sport yagiye akeneye gukora akazi kenshi kugira ngo agaruke kuri rwego rwo hejuru yari ariho ntekereza ko kandi azabikora noneho akabirenzaho nyine ubwo Oman ngiye nashyira ku mwanya wa mbere nkakurikizaho gahungu Olivier Kwizera umwanya wa nyuma washyiraho kimenyi koze cyane udusoje harugo twaba tugayitse ntabwo dukoze nabi kandi dushimira abantu bose badukurikira umunsi ku munsi ibiganiro byacu nakagaruka box to box nyuma tu hari abantu bakunda kudusuza cyane iri ariko maradi atandukanye bakunda box to box ngabo ntabwo twagenda tutabasuhuje dusuhuje Faustino Fauste mugenzi asigaye yitwa Faustinho nk'umunyabrezil simbagarukaho na Jado Max twasuhuje cyane bamwe mu bantu bakunda box to box cyane hari n'undi witwa Yunusu w'imusanze uvuga ati box to box yo kwa gatanu mba nyitegereje dusuhuza abantu baba muri bwo mu makipe atandukanye Jean-Nepomucene bimeze bite ubu ngubu natumusuhuze nawe natumwifurize dusuhuze abatimu manager bose b'amakipe tubasuhuze dusuhuze abaperezida bose b'amakipe abakozi ba Shiba Hotel kuri wa gatanu bafite abakiriya muri na hoteli ziremeye kwakira abantu ariko nabonye metero hafi n'eshanu hagati y'ameza n'andi nta bintu byo kwegera nyinshi cyane hanyuma dusuhuze n'abatoza bose abatoza babo dukurikiye abafana ba Rayon Sports sindi bubaveho kuko hari inkuru twanditse kuri Halftime ngo bazishyira mu byiciro bose banyihayeho na sharinze Rayon Sports nta muntu ntabwo nta kipe twanga ariko niba ari ibintu biri mu masezerano kuko bagende basome iyo kopi bubu bavuga bati babaza abayobozi babo kuki amabanga y'ikipe ajya hanze twe nta kibazo dufite babaze ngo kuki amabanga y'ikipe yacu atabikika niba basubiza reka tubasubiza abafana ba Rayon Sports abafana ba Pera abafana ba Kiyo abafana ba Kipe yose ba Etincelle ba Gasogi urubambyingwe bano bantu nta bantu bakomeye ejo wabonye agafoto ka Miss Josiane ariko ngo bagiye kumugira brand ambassador wabona nabyo byazabyara ikintu cyiza tuyenda tuzaba tureba turizera ko perezida babo azabitubwira bakereka tubashimire rero abakunzi ba Halftime tubashimira uburyo mukomeza kutwereka ko muturi inyuma abantu bakomeje gusura urubuga rwa Halftime bifuriza ibihe byiza tunabifuriza kandi kugubwa neza mu bikorwa byose murimo turabizi ko business ntabwo biba bimeze nkuko byari bimeze mbere cyane gukomeza guhatana kugira ngo sisiteme nigaruka tuzabe twese turi tayari mu minsi iri imbere tubifurije kugubwa neza mubagira ngo weekend ugiye kwirira hehe aka ndatashye ndatashye rwose ugiye gutaha reka twifuze rero ibihe byiza ngiye irangi ni ugutaha nkajya gukomeza gushakisha inkuru zitandukanye tuzakomeza kugenda tubagezaho sawa